Niba wafashe umuntu yibye telefone ukayimwaka ukayisubiza nyirayo, ntabwo ku ikindi gihano kitarimo gereza. Atagiye muri gereza umenya atakumva uburemere bw'icyaha yakoze. Bishobora kuba umucamanza iyo yafunze nta bisobanuro asabwa. Icyemezo kivuye mu bushishozi bwe nyine, urumva yajya kubitangira ibisobanuro se? Ushobora kugira ngo yafunze asabwa ibisobanuro byihariye. Ushunga bigiye kubihame kurusha kuburana umuntu adafunze, kandi itegeko rivuga ko ihamara kuburana udafunze. Uyu muhanda wa Rwanda X nawe uhora mu ishanti, bahora babomora bongera bubaka imodoka bazishyize uruhande rumwe. Uyu muhanda kibazo ufite ni iki? Ni umuhanda wubatswe nabi, ni umuhanda wubatswe n'abantu nk'abo ngabo. Njye ntabyo nize, ntabyo nzi, ndebesha amaso gusa nk'umuturage ngahita. Umushinwa wawubatse hari ibyo atakoze neza, natwe nka leta binyuze mu mujyi wa Kigali twanga kuwufata. Ubundi ntabwo bikeneye siyansi nyinshi ngo ubone yuko niba ucukuye icyobo, ariko nta muntu wigeze atekereza ngo iyo amazi amaze kujya muri icyo cyobo ajya hehe. None se niba urunguruka mu cyobo ugasanga ntayarimo yagiye, byanga bikunda amazi arimo kwishakira inzira yagiye, kandi iyo amazi ashaka inzira iteka nta mazi ashaka inzira azamuka. So ni ukuvuga ngo ayo mazu yo muri Kigali yose usanga yose arimo imidite, ariko wagerageza kubaza bakakubwira bati hari karitsiye zibamo imidite. Ubone injeniyeri umwe saa munani utazi n'ibyo avuga, hakaba n'undi ukubwira ngo inzu ntiyakorewe rufing. Ibintu byose bakubwira bicuramye. Mu by'ukuri hari igihe twigeze kugira kinini, narabivuze bati sikuvi ugira amagambo, ariko senateri ko yabisubiyemo. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri, ugacukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology, ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kacyiru, ahorohewe buri wese kuhagera. Hagamijwe ariko korohereza abatuye Intara y'Amajyepfo n'Iburengerazuba, Ijabo Life Center yabafungura ishami mu marembo ya gare ya Muhanga, mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 07 8437 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye. Shada, makuru ni menshi rero. Duhere kuri gereza, muri gereza. Duhere kuri gereza. So wakita ubucucike. Wakitabye umuntu uri kuguhamagara. Ntawe ndi kubona. Ubucucike mu magereza. Butizwe umurindi nubwo mu makasho. Okay. Undi gatekeeper w'amagereza akaba ari kasho. Sibyo? Yego. Cyangwa se akaba ari inzira z'ubutabera. Ifungwa n'ifungurwa. Yego. Iryo ritugenera abo tuzohereza hariya. Yego, niko bimeze. Wenda kuba ibyuma baza kudufasha dushyiremo aka video. Cyangwa se ijwi ry'abari vuga kuri icyo kintu, ariko reka tubanze turebe. Iyo bavuze ngo imibare y'abari gufungwa ubucucike bwazamutse bwagize 110, biba bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko abajya muri gereza baruta ubwinshi abasohoka. Gufunga biriyongera ku munsi kurusha gufunga biriyongera kurusha abafungurwa. Ejo bundi sinzi aho nigeze kubona inkuru bavuga ngo ku munsi ngo abantu bajya muri za kasho hano mu Rwanda ngo bashobora kuba bagera muri ku munsi 600 niyo 60 ngo ni benshi nyine. Abagera muri kasho ahubwo icyo nibaza, abagera muri kasho ni benshi. Abasohoka muri kasho bo ni bangahe? Nibo bakeya. Ariko rero none ukumva inzego za urwego rwa RIB rurakubwiye ngo buriyo abo dufunga nibo bake pa raporo yabo tuba twafashe. Ibyo bintu rero urumva biragenda bize kubusana. Wenda ku murongo wa telefone turi kumwe na Scovia. Alo.
Aramutse neza? Yego. Turimo turibaza ku mubare traffic iri hagati y'abava muri gereza n'abajyamo abajya muri kasho n'abavamo. Inzego zishinzwe ubugenzacyaha burya zitubwira yuko ari bake cyane bafungwa bashyirwa mu nzego muri ribu cyangwa se muri kasho za ribu ku mubare uba wabonetse wabo babakurikiranye ngo nibo bake cyane burya. Usibye ko wenda abantu batabura kubivugaho kuko ntabwo komisiyo yaza kubwira inteko ngo yibwire umunsi wa mbere yibwire uwa kabiri ngo icyo kintu kiburirwe igisubizo, ahubwo bisobanuye iki? Bisobanuye ngo bano bantu kuza gutanga izi raporo ni ugutigihe cyane rwose. Amafaranga bashyira mu gukora buriya bushakashatsi bayaguremo imbuto bahinge mu gishanga imboga turabiteramo. Niba umwaka wa mbere berekanye ko hari ubucucike, uwa kabiri nawo ukaza, uwa gatatu ukaza, byose bikaguma bizamuka nta kumanuka. Bifite igisobanuro. Igisobanuro ni iki? Ni uko gufunga. N'ubu ndacyabaza ngo ninde muntu umuzimu w'ingufuri, ninde turi buwuperekere. Ikintu cyose hano barafunga. Ushobora gusanga hari byinshi biturinda. Reka nkubwize ukuri. Ubundi bavuga ubucucike urebye abaturage ufasha abantu bari muri gereza ukageranya n'urutonde tuzaho ku isi ku bantu bakora ibyaha. Turi mu bantu igihugu cy'u Rwanda kiri mu bantu ba nyuma mu gukora ibyaha. Eh, buriya yego. Ngira ngo ahubwo ubwo twaba turi imbere kuko turafunga cyane. Ushobora gusanga uko njye mbibona. Halo? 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 Reka dukomeze. Uko njye mbibona nibyo njya nkubwira. Uko njye mbibona hari ukuntu abantu bakora ibyaha byoroheje ugasanga umuntu yibye agasafuriya kubera ko mu mategeko dufite ko umuntu wibye ahanishwa igifungo wenda cy'amezi angahe wibye bisanzwe gutyo ubujura amezi atageze kuri atandatu. Amezi atageze kuri atandatu biterwa n'ubwoko bw'ubujura wakoze. Uciye icyuho ubugize gutewe urinda guhitanira n'umuntu ubujura bwakoreshejwe kiboko just ku deplace ukaba wabifatanwa nta mwaka urimo nta n'amezi atandatu yibaga udusafuriya ndamuzi pe ko gukora amasimbabura no si amasafuriya kwa kumwe ushobora kwibagirwa akantu mu gikari umuntu akaza akakantu baramufata bamujyana kuri sitasiyo ya polisi n'epfo nyine muhira bamugejejeyo bakurikirana ikirego kwa kundi umuntu ashobora gukurikira baramukatira imyaka ibiri isafuriya imyaka ibiri ngo yarabajengereje kibabo urumva bamujyana muri gereza ya hehe nyamuhanga. Nawe twibone se ku rukiko rwa Kibagabaga rw'ibanze rwa Gasabo umuntu yibye telefone aranayishyu undi nanone yari reka dufata urugero rwiza yari yibye inguru sibyo arayibaga barayimufatana barayimurihisha ariko arafungwa agahora aza ku rukiko nawe ari ku rutonde rw'abaza kuburana undi nawe yiba telefone umusore wari uri aho rwose arayishyuzwa banandika impapuro ko bamubabariye ibiki kuko yabishyuye ariko nawe ari ku rutonde rw'abaye bari kuburana ubwo twajyagayo tukibaza neza araburana ibiki nyuma yo kwishyura ibyo kubera ko nyine mu mutwe harimo wenda n'inzego ziba zumva ko ikintu cyose ari ugufunga just uraregera urwego ikintu cya mbere babanza gukora ni bamufate bamufunge ibindi bizaba ntihashake hazaba gutanga imbabazi na wenda kugufata bakagushyira muri kasho mu gihe bakigukoraho iperereza bifite amasaha bigomba kumara ngo si 72 ariko hakaba igihe narabisomye mu itegeko maze iminsi ndi gusoma ibintu by'amategeko ndashaka kuzajya uri hafi kujya kubura masters mu itegeko uri hafi kujya kubura nandese ndabona zikombe yongeye yabonetse. Halo? Yego. Nuko bangu ikibazo gihari. Yego. U Rwanda ruza mu bihugu bikora ibyaha bike.
ariko tukaza mu bihugu bifunga bifite abafungwa benshi ugeranyije n'umubare w'abenegihugu cyangwa se ugasanga ibihano byinshi birarangizwa n'intero yitwa gufunga ikibazo rero ni iki niba wafashe umuntu yibye telefone ukayimwaka ukayisubiza nyirayo ntabwo akwikindi gihano kitarimo gereza yadukuburira umuhanda yahinga amaterasi byose icya kabiri ufashe umuntu wanyereza umutungo wa leta miliyoni icumi aratanga ingwate ya miliyoni magana abiri mu gihe kucyo atabura n'adafunze noneho yamara gutsindwa leta ikishyura y'amafaranga ikubye inshuro itegeko riteganya wa muntu ntafungwe noneho agahabwa ikindi gihano kuko yahamijwe icyaha ariko akanishyura atagiye muri gereza atagiye muri gereza umenya atakumva uburemere bw'icyaha yakoze karame atagiye muri gereza umenya atakumva uburemere bw'icyaha yakoze ntabwo gereza ari igisobanuro cyo gukomeza none se igihe bafungiye baragabanye oya uyu ntabwo bagabanuka wumva ubucucike buhora buhora muri polisi bivuze ngo wambwira ngo muri Dubai akora iki muri gereza Bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai. Kuri ubu biroroshye cyane, gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu ni uko wishyura 50% nk'avance andi 50% asigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone ariko mu mubare w'ababaye bigeze ku 100% ariyo ni 200% kangahe na 17 buryo 17% Bwo ni muri gereza ugeze muri za centre bakira ngo binzererezeho imibare yaratumbagiye 200 na Hasohotse imibare muga gusoma inkuru nari bahaye cyangwa nawe murayifite Yego Icyo bivuga ni iki Angira ngo Dubai arakora iki muri gereza Kayiranga ubwo ndimo ni ko harye ni ko yitwa undi Eric uri muri case y'umwe na Egypte Karinganire Eric Gasano barakora iki muri gereza ubwo ndimo ndavuga abantu nzi hari abandi bameze nk'abo rero ibihumbi abantu nibige gutanga ibihano biri bugirire akamara igihugu n'abagihugu ndetse bigahana n'uwakoze icyaha none mu gihe atarashyirwaho urwego rwagenzura abantu bari muri ibyo bihano none ko bari bushora ingengo y'imari yo kwagura amagereza ariko uribaza gereza agomba kwakira abantu 3,000 ikaba ifite 700,000 ubwo ndagira ngo abantu nibakora imibare bumve imodoka yatwaraga abantu 5 wayishyizemo abantu 25 baba bari abagere batetse amateke ntabwo bikunda niyo mpamvu rero nkubwira ngo hari ibintu umuntu agomba kugira kwitaho ibyo rero ni iby'inzego z'ubuyobozi butandukanye bagomba kureba kurusha ko bafunga bafite abantu benshi bafunga batakabaye bari muri gereza hakwiye kujyamo umuntu tuvuga ngo ntabwo dufite aho twamushyira nka sosiyete nta yandi mahitamo nta handi hantu yajya ntaho wabona usibye uwo muntu kuba ari muri gereza ubwo bizasaba rero yuko ubutabera aribwo buzakemura icyo kibazo ikindi kintu bishobora kuba umucamanza iyo yafunze nta bisobanuro asabwa nicyo icyemezo kivuye mu bushishozi bwe nyine urumva yajya kubitangira ibisobanuro se ni ukuvuga ngo iyo yafashe icyemezo nta bisobanuro asabwa iyo yafunze ushobora kugira ngo iyo afunze asabwa ibisobanuro byihariye kubera ko ujya kureba ugasanga niba umuntu wambwiye kuburanisha imanza wenda ngo ni 40 niba na 7 ku kwezi ni 40 ku kwezi ibyo bintu rero gufata uwo muntu ukamutegeka ko agomba gukora ibyo bintu
warangiza ukaza kuvuga ngo muragabanya ubucucike muri gereza ntabwo byakunda gutese ntabwo bwakunda kubera ko buri muntu wese ararwana no kurangiza akazi bamuhaye ibirenze ibyo rero biraba ari inkuru pe numvise harimo gahunda yuko batanze rekomandasiyo y'i komisiyo y'uburenganzira bwa batanze rekomandasiyo yuko bagomba kwagura za kasho kugira ngo abantu babone aho bajya urumva nubwo ngo nta gisubizo kirimo ukemura ubucucike buhari ahubwo hagiye kubaho kwagura niba agura kasho rero harya ni nduye wara magereza mu Rwanda ni brigade general sinibuka izina rye neza ariko yahoze mu yahoze ari fite naba bamushakira ingengo y'imari urumva gereza ya Muhanga bayagure kubera ko ndagira ngo wenda usoreze kugusoma iyo mibare usomye mibare ureba abantu bari mu wenda mbere yuko njyewe mbasezera muze gusomera abantu ntuza ndagira ngo uze kumva ku bintu senateri Vode yavuze ku muhanda no kuba tudafite aho amazi ajya ndagira ngo ubihuze ute bihuze nigeze njya mu kiganiro kuri televiziyo y'igihugu bavuga ku bintu bijyanye n'amanegeka ndangije ndababaza nkabaza abo twari kumwe ubundi umujyi wa Kigali niwo natangagaho urugero nindi utanegetse amazi ava kuri izi nzu ntabwo tuzi uko ajya ajya mu butaka cyane ubutaka nibumara guhaga buzakora iki buratugarurira buratugarurira buzatemba n'ibiri hejuru icyo kintu rero nicyo abantu bananiwe bose kumva ko ari ikibazo kurusha ibindi bintu byose Allô? Allô? Oui. Yego. Abantu bose bari mu manegeka. Narabivuze bati Skovi ugira amagambo. Ariko se senateri ko yabisubiyemo. Na engineer yabivuze ariko. None. Ariko menya kuvuga ikibazo cyaste bibe biraho nyine ariko ucyakira ngo agikemure ashaka kubabwira ati none mbikemure ne nta mafaranga hari. Ngo twavuze ngo abantu bari mu manegeka nta muntu n'umwe utanegetse ariko kunegeka ni iki amazi ava ku mazu ni gute umuntu yubaka inzu ya miliyari 50 umu engineer wamuhaye icyangombwa ntamubwira ati nyereka design y'amazi ava kuri iyi nzu ahajya ngo yacukuye ikinogo mwibaze nk'ikinogo bacukuriye nka convention center uko kingana none umbwire ngo umuturage utuye mu Rugando harya munsi ya convention center umbwire ngo ari ku isi arimukirwa bazatembanwa nuko aha nagize imana ari na Evode nuko nawe na Evode ahundi bari bangiza yasikombye bangiza umusazi ngamba aho ni mukomeze gereza z'urumva ubwo batanze komisiyo yatanze rekomandasiyo yo kwagurwa kasho ubwo igisobanuro gufunga bigiye kubihame urusha kuburana umuntu adafunze kandi itegeko rivuga ko ihama rukuburana udafunze bafunga umuntu ufite adresse bagafunga utayifite bagafunga ufite ingwate bagafunga uwaketswe bagafunga ufite icyaba ngewe sinjya mbona ibintu bibera hano ngayo nguko urakoze cyane ingufuri na business turazifunga nkaswe abantu n'igihe dusanga urarimo tugahita twegekaho haryo sinabikubwiye se mu murenge hano hakurya urenze hakurya urenga inyanza ugakomeza hepfo ubundi umuntu gukekwaho icyaha bimugira umunyacyaha uyu ukekwaho mu ihame ry'ubutabera ukiri umwere wakekwa nk'uko nuje kukureba nawe yakekwa ubuse ari umuntu ujya kwenjera ibintu agashyira mu nyurabwenge ifatika umva ari nk'umuntu ujya kwenjera ibintu agashyira mu nyurabwenge ifatika urubanza twagiyemeje aho umugabo yazaniwe amafaranga ngo bayamufotorane ntago yavuga ati gye ni mu mbarize umuntu uzanye amafaranga n'ahantu yakuye ntabwo nge nigeze nkurikirana neza wampaye ho make muyo wakuye hariya twabishyize mu kiganiro babarurangiyunyurireho gake jyewe nabonye abantu
umugabo yazaniwe amafaranga we niko yireguye mu rukiko uyo ni nako sene yagenze hari na video yari bimufato abagenza cyaha ngo gutya bababwira nyine umugabo yicaye aha n'undi yicaye anga ubwo abo bagabo mvuga ni ES wa karere ka Ngoma ES umunyamabanga ashingwa bikorwa GTF wa karere X X ko mwaya ntacyurimo kuko ba hey ubwo bamaze kuba bawumukuye hejo ubundi uwahoza ari ES wahoza ari GTF wa karere ka Ngoma na one stop center ayo we ntibaramukuraho ubwo ariko na barabarama arabara ubukeye niba ES yaravuyeho urumva one stop niba sebuja avuyeho umukozi we byarangiye nibwirije nagiye kubona mbona ibintu byo muri video umugenzi cyarababwira ngo arabwira umwe muri ayo mafaranga uzaho yavuye uzinyirayo yego cye just kimbaza icyo cyose nakubwira ngo ukimbaje kwako na uzi ko ntazinyirayo ariko hari umuntu ejo wari umbwira ati wambaye kara kantu ka kamenote niki sutasubiza none se nese yarayambaye nyine yambaye menote yari ifite na charge bigaga konda yari arimo yicaje na telefone cyangwa yo yaranavuye mu rugo byo yaravuye mu rugo byo nuko yavuze ati wendereka nkomeze mbendi online wenda nirebera ibiganiro byo kukarubanda n'urugero bari bamuhamagaye bati uwo bari bafashe baramukoresha baramuhamagara bati mutubariza ari he ati ndi mu rugo duhurire kukabare ka ruhande rw'urugo ajyayo ajyana na cagi nk'umuntu udashaka gucika ibiganiro byo kukarubanda yarafite agasharijeri agasharijeri banamushyiramo amapingo umugabo ati ngaho cyayombara rambara urabizi si we wiyambika barakwambika byagorana kubona umuntu wiyambitse ipingu nese uzi uko barifunga keretse wenda uramutse warabaye muri izo nzego bari guharyuga ryuguruye urumva oya ipingu bari gushyiramo kuko nyine baba gutaye muri yombi yabo yego ariko ribu yavuze ko ntayombigira igira kumwe zina nise bari kukwambika ipingu nta cyangwa iyo bakujyanye kwa kundi tubona umuntu aje kuburana kuri gereza harimo amapingu ntago umwe abafasha aha ngaha n'undi abafasha bamufite ntago ujyona akazungu ukuntu bajya bamuzana burya kura nicyo bita gutabwa muri yombi cyangwa umuntu bamanuye ku kibuga cy'indege bamutaye muri yombi kwa kundi abahungu baba bameze batyo bamufite umwe amufite hano ibumoso bamufite iburyo wowe urerembamo gutyo harani nicyo bita gutabwa muri yombi yego komeza unyibye kuko niyo wishyize ngo kuguru kurandi baragutera ukagenda kutakurya none hanyuma umugabo aramubwira gutyo ati amafaranga uzinyirayo byumvikanishe n'ikisubizo nawe watugikeka nyine uguruka kumubajije ntago ntagabizi nge rero urabona amafaranga nta nubwo amajanga amafaranga wayakuye amafoto nabonye ejo harimo abantu batatu harimo babiri bicaye muri abo babiri bicaye hari n'indi foto y'umuntu umwe n'umwe muri abo babiri bicaye yego hakaba ari no ku ruhande ari kumwe n'undi muvandimwe nawe gusa nkaho atari muremure cyane nawe ufite mbona atari muye neza nuko ngoko nyine bose ariko ubwo byanze bikunze ikigaragaza ngo gufunga nicyo kintu cy'ambere kibanza gukora ariko wenda cye buriya ibintu byose nshobora kuba nabigirira impuhwe ushobora gusanga hari byinshi biturinda ugasanga abanyembaraga bari hanze aha utabafunze n'ibintu baba bakoze wenda cyangwa bakekwaho wasanga haba ibindi ibaza umunyacyaha azi neza ko atari bufungwe oya ibaza umunyacyaha azi neza ko atari bufungwe nakubwiye ko hari ibyaha njyewe ndufunga nafungira nk'ibihe gusambanya umwana kugambanira igihugu ako ubanze wemere ko ari ugukekwa yego ariko burya hari ukuntu hari ibintu bagufatiramo ibindi bisobanuro bigatangwa nyuma sibyo gusanga umuntu yari ari mu mirwano yavuye mu rupfu uribuka ba bantu b'abamizirima bafashe bavuga ko bakorana na EDF sibyo bariya njyewe none ubwo mbagumishe hanze nte aya birumvikana nyine aho ngaho bafite ibintu by'imisumari bafite gahunda zitari nziza nanjye zangiraho ingaruka wenda nigiriye nyabugogo cyangwa wigiriye muri sitita wakwigurira ibintu nk'abo ngabo byo birumvikana ariko umuntu yitwa agasafuriya agiye kuri ntuze ya kuri ubwo nawe akaba ari ku rutonde rw'abantu bari muri kasho
akaza gatwara n'umwanya urwo rubanza narwo rukandikwa muri RP yango narwo ruzahabwa akaza gatwara n'umwanya w'abantu barimo babura bakagombye kuba bari guhabwa ubutabera akabaye dukeneye urwego rurimo intermediate ruri hagati ya gereza na kasho na kasho pe urwo runumeze nka gatekeeper uyu muntu ibyo yakoze nta bihamba byo gutuma urubanza rwo rwandika muri RP ngo narwo ruzaje ku rutonde rw'imanza dufite mu gihugu ni umuntu yasubije ibyo yari yibye cyangwa se agiye kubiryozwa azatangira byishyure uwo kwanza bahita mujyana muri icyo kigo kimukoresha imirimo ifite igihugu akamaro abashe kwitekerezaho anabyara umusaruro ntaje kuba umuzigo ngo abaturage bamutume ariko ntago bashobora kuba bazi uko bari abantu ari twe tubatunze ubona nk'uko hashyizweho TG Travaux d'intérêt général sibyo kugira ngo uzibyinshi tije yakemuye ndavuga ibikorwa remezo yubatse abagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu gusenya igihugu mu gusenya abagize uruhare bagire n'uruhare mu kucyuba mu gusenya igihugu no kwica abantu n'ibiki byose baze bagire ibyo bakora tubakure muri gereza umuntu kubabikamo gutyo gusa umuntu ushaka kumushyira muri gereza cyakituriza akumva n'ubuzima yararimo ubwo mushize amari bwo buryoshye kurushubira igiye cyo kurekura ukazaza noneho yari karifiye akenshi ujya wumva mu baturage ko ari byo bavuga ngo bera bafunze ariko yaje noneho yaje utanamuvuga none yabaye intare usubye ko intare zo mu kagera zo zitonda hari intare zo akoza amazi imparage ntacyo kwikomeza zimararegera ne ni ibiribwa byacu bidahari intare za imparage nuko umuntu akagenda gafungwa none babyisigororera wende niho barabyisigororera tuzaje tubona wende tubihe nk'umwaka hanyuma yuko byisigororera tuzabona ko kuwenda rezilita nibiri kuvuga ko umuntu yagorowe koko bashobora kuba imbere yari imfungwa na gereza nibiki koko umuntu akumva kafunze no mu bwonko agafunga yanasohoka kaza afunze akazagaruka ahubwo haragiye mu PU kizazindi njya nkubaza hagakwiye kiriya kigo bazakore restructure yacyo nje numva hakenewe ikigo kirimo intermediate kirimo aho hagati kubyiki gikumira ko abantu bajya imanza zibura zijya mu mageza zidafite ishingiro umuntu yayibye igitoki muramufashe mujyanye muri gereza narwo rubaye rubanza gute sataza ngo rubaye rubanza kandi bamukati imyaka wenda bamukatiye urukiko rumusabiye rutegetse ko cyangwa se rwanzuye ko agomba gufunga iminsi 33 y'agatsi hanyuma ntago babyumva kugihano bazamukatira wenda imyaka ngaha umwibiri sibyo agiye kubitemi akubisemo itatu urumva ubwo bigiye akubisemo umwe wo gutegereza kuzakatirwa akatirwe na yayindi nduzi kariya urumva wenda wasanga twebwe tuba tutazi ibiri kubera inyuma n'icyo biri gukemura tukabyumva nk'ikibazo ariko se na komisiyo ikabyumva nk'ikibazo nkatwe ni rimwe ni kabiri si babwiye ngo ubucucuke buri mu magereza no mu makasho buteye inkeke ubucucuke buri mu bigo centre z'inzererezi ngo buteye inkeke ryahame abantu tujye tuvuga ko niba umuntu afashwe akekwaho icyaha na masaha 72 sibyo kugira ngo nyine dosiye yawe yashyikirizwe ubushinjacyaha cyangwa se ubushinjacyaha bukongera bugasaba undi minsi muri kasho yagombye kurenga 15 ni nk'uko kose ubikirwa urubanza by'agateganyo gufungwa bitakagombye kurenza inshuro eshatu ubwo ndavuga iminsi 90 amezi atatu iminsi 15 hakaba habamo 5 y'ubugenzacyaha hakabamo 5 y'ubushinjacyaha bushobora no kwaka indi 5 sibyo mu gihe iperereza ritarakorwa nabisomye mu itegeko iri ngiri rigiye kuvugururwa muri aya yavuguruwe byumvikana ko iyo byarenze aho ngaho biba byarenze ikintu bita irenga yobora haba hajemo amakosa ngaho reka twikomereze n'izindi nkuru tujye mu mujishi n'umuturage wayo abantu ngo ntibahabwe ubutabera bw'igice oya ubutabera bwo bugomba kuba saved ntibanyibye telefone mu rugero ukahita no mu mazi bikarangira ipfuye nkavuga ubwo nuko nyine ubwo ndayibuze ntibirangire gutyo niba udashoboye kwishyura leta iyinyishyura izagushakemo ubundi bushobozi bwo kuba wakwishyura ku gaciro ka telefone wampaye sinzi nayiguze mu mafaranga nari kuba nariye nari kuba nagize naryaga neza urimo wibarangura nako naryaga nabi urimo urya neza leta inyishyure igende kubyazemo amafaranga azishyura nayo ibyo yagutakaje hari ikibazo se kandi rega ubutabera buboneke bwuzuye leta niba yakwishyuriye nawe hari ibyo ugomba kwishyura igomba nayo kuvuga ngo uraza wishyure
ibi bintu twagutakaje gukoresha umuhara dufite uzi imyaka ngo dufite idakoze ibi ibishanga bidatunganyije twakabaye tujya gukura imboga hanze cyangwa dukura ibiribwa hanze minagiri ntago bavuga ngo birababaje kubona tugikura ibirayi hanze wenda aho ngaho ho ushobora gusaba ubaze niba minagiri babaje gusaba turaje ameze bate umusaruro ntago bikanda baratoneka tugije ukuri umusaruro dufite ntabwo waduhaza kubera se kubuso duhinga hari buke kubera ko ubuso dufite bwo guhinga hari buke reka nkubwize ukuri nashimye leta ejo bundi gahinga bwose ntabwo twaburi kwahaga ukuri ku Imana minagiri hari igihe givuga ngo mirongo inani na kangahe ku ijana itari mirongo cyenda ngo by'umusaruro uboneka mu gihugu ubasha kuduhaza ku kigero cya mirongo inani na guhaga rega muri kuvuga njye simpumva guhaga se tubyite wenda tugomba kwihaza nyine tukandigira gute tugasagurira amasoko twembona dusagura tukabona kwihaza tubanza gusagurira amasoko tukazahaga nyuma karakantu ujya ukabona wa mugana ikintu twakora ni ukugabanya import kugabanya ibyoherezwa hanze ibitumizwa tukarya iki se ko nta ruganda rukora amakaroni mu gihugu ko nta ruganda rukora amavuta urukora amavuta ko rwabuze soya soya se niyo ikorwa mu mavuta gusa none ko nta bihwagari tushobora ko tudafite land use consolidation yavuga ngo muhinge ibihwagari turayifite ariko ntiyahinga ibihwagari ibintu byabura mu Rwanda tukabaho ibiki amavuta isukari yego rurimo ibiki amavuta n'isukari twanarungisha rega twabaho iki ibintu bikagenda neza nayo inka sinazi inzungu hagiye zigira amavuta sirumva yabura sawa nyine tuzacunda se yageze mu dushashe uzacundira ku ikaragiro se iki cyane ahubwo nyine tugomba kubyaza umusaruro harya bya bishishwa by'imyumbati bikorwamo iki bavuze ko bikorwamo kore bafite nabona nyine ntabwo ari twe tubikoramo n'ubwo ibyacu bikorwamo ahandi nka za Nigeria iyo ngiyo bahinga imyumbati cyane na za Tanzania tunayimporutayo kugira ngo dukore kujya mu ruganda tukongera tugakora ifu tukayexporuta ibi byose muri bizinesi ni ukomeza ibihugu birahahira rero aho kugira ngo ngewe ibiryo bibe bikeya tubibure binahende abantu twakugura ariko mwadushyiriho ka kavidewo rya jwi rya Evode avuga ku binogo tugahita tubijyaho imihanda iri ahangaha yubakwa ari imwe duhere ku muhanda kuko yarakibajije na injiniyeri Patrice nawe aramusubiza imihanda irubakwa bugacya tubona yashwanyaguritse ubundi ni abubatsi batabizi ni amafaranga make tuba twatanze icyo cya kabiri nicyo wenda nicyo Patrice yasubije abubatsi batabizi amafaranga make tuba twatanze uyu muhanda wa Rwanda X nawe uhora mu ishanti bahora babomora bongera bubaka imodoka bazishyize uruhande rumwe uyu muhanda kibazo ufite ni iki ni umuhanda wubatswe nabi ni umuhanda wubatswe n'abantu nk'abo ngabo ikibazo ni ikihe kuko ni umuhanda nawe uhora mu ishanti bawubatse ejo babirimbuye ejo barasubiye wenda wasanga ngira ngo injiniya Patricia wenda hari icyo abiziho njye ntabyo nize ntabyo nzi ndebesha amaso gusa nk'umuturage ngahita ariko nk'umuturage ushobora kubona mikoro akavugira n'abandi ikibazo gituma nta muhanda twubaka ngo wuzure abantu bagahora babomora bagahora bubaka buri munsi ikibazo ni ikihe uyu nguyu ni urugero ntanze ni uyu nguyu uyu muhanda uturuka mu Kanogo kuza ukagera hano za Sonatube ni umuhanda uhora mu ishantiye gukomeza ujya na za Giporoso mugani se turubaka ibintu tutumva birapfira he yatanze n'urugero ngira ngo rwo narusobanura Rwandex Prince House cyane cyane ariko no kugera mu Kanogo nibyo koko hagiye hagaragara ko byabaye ngombwa ko dusubiramo imirimo uyu muhanda ni umuhanda wubatswe muri gahunda y'ibirometero 52 twubatse mu mujyi wa Kigali dufatanyije na guverinoma y'Ubushinwa ukaba ari umuhanda twaboneye grant ni ukuvuga ngo ni umuhanda twagomba kuba twubaka neza tugahita tujya no ku yindi ariko umushinwa wawubatse hari ibyo atakoze neza natwe nka leta binyuze mu mujyi wa Kigali twanga kuwufata twanga kwakira umuhanda utujuje ibisabwa kuko hari abayemo defects hajemo gusatagurika cracks
hazamo settlements ukabona umuhanda wari wubatse kuri level umwe gutangiye gusa nkumanuka kandi byo bigaragaza ko munsi yawo buryo umuhanda ni munsi sikiriya tubona cy'umukara dusanga turamutse tuwakiriye mu byukuri nubwo bwose twaba twirinze kimwabonye giteza abantu inconvenience cyo gufunga ibisate bimwe abandi bubaka ahandi twaba twakiriye ikintu kirianda kwa standards dusanzwe y'imihanda twubaka ndagira ngo mvaneho rwose impungenge z'uko barimo corruption nta irimo nkuko twabwiwe ahandi bigenda bibaho ya dusanzwe twubaka imihanda ahubwo nicyo cyabayemo cyuko tugomba kumaza gukosora izo defects none tukabona kwakira umuhanda official ubundi umuhanda yukozwe uhabwa amezi 12 twita defect liability aho nyiri kubaka iyo hagize ikibazo na kimwe kigaragaraho agomba guhita gikosora noneho wazajya kwakirwa na leta ukaba ari umuhanda ukomeye tuzi kuzamara imyaka hagati ya 15 na 20. Aha rero ho siko byagenze byaratinze ni nayo mpamvu mwumva abantu benshi babibona bakanabyibaza kubera ko nyiri kubaka yari afite n'indi mishinga myinshi arimo aradukorera byari mu gihe cyegera coga niyo mubyibuka nibwo twasoje bene iyi mihanda myinshi ya 54 kilometers bituma rero aba overstretched so agenda hakora mu bice natwe turabibona ko biteye inconvenience ariko mbabwira ko turi almost at the end of it aho arimo arafixing ibibazo navuze bya cracks na settlements kugira ngo none umuhanda uzajye kwakirwa ari umuhanda ushyitse ushobora kumara igihe n'undi wari watunganyirijwe kumara ni ikibazo cyiza ariko ntabwo nava kivanaho ko technology tugenda dukoresha hirya no hino nk'uko mugeze kubivugaho zaba improved ntabwo bihura wende nuko urwo rugero rwo mwatanze natwe twemera yuko hari uburyo bwiza bwo kubaka ndetse nahangaha ubundi buryo dukoresha mu myubakire y'imihanda wende ntatinze cyane nyako wa president ariko tutuzi ko buryo bari contractor ubaka hari na supervisor ubundi supervisor icyo ashinzwe nyine nicyo mu kumenya ko buri gace durangije gakoze neza technology ya toranyijwe ikwiriye aho hantu kwara hano duca mu bishanga harandi duca imyanda yacu ni miso nako igihugu cyacu ni imisozi n'ibishanga biba bagomba rero kuba biri adapted neza ari nacyo tugomba gukurikirana kugira ngo twirinde bene ibingi bibyabayeho ahangaha muri make icyo mvuga nuko kuba iki kibazo cyarabaye kuri Kanogo Rwandex Prince House bitadukuraho responsibility yo kumeza kureba ko technology ikoreshwa ikwiranye naho hantu turi kubaka imihanda ngira ngo urabyumviye asoke makuzadi shunajuteri washabagize akantu wongeraho ko kandi ukagendanye n'uko cyacu ari imisozi n'ibishanga wenda no mukanya turaza duha abantu ijwi rya senateur Evode arimo avuga ati ariko uyu mujyi wa kanaka uhabyara imana nta n'aguntu hari gushinga undi mujyi ugashingwa handi hano uyu mujyi ntabwo ari uwo muntu uvuze waho nyine nuwo kubwa ngo nta kuntu hari gushinga undi mujyi ugashingwa uko no mujyi hafi ya wose uranegetse uyu mujyi nuko bwa rishari kandi nyine ngo umujyi hafi ya wose uranegetse nta kuntu twari akugewe na kariko dutete tujya turebe ahantu harambitse igihugu se n'igitoya capital ijyano ari strategic tujyane bugesera shamuza muza n'umujyi mwana ngamugeyo urumva sorry karakanyuze yego tugomba twebwe dufite ahantu tugomba kwiadapta kuhaba ako se turarinda turwana n'ibintu biri dusaba ingengo y'imari kubye kabiri y'ibyo twakabaye dukora twa mugani twashyize ibintu aho bishoboka ariko se turabishyira ahantu bishoboka twe twarapanze turapanga ibintu turabinoza neza none ze ko bigaragara ko ako sinjya nguha urugero rwo mu biryo ngo sinjya ndugwa uzu mu biryo ngo bakemuye ikibazo yagiye none ejo ikintu urazi ikintu nkundira ibi nibyo bitubwira iki cyane kankubwiza ukuri ikintu kituma hano nta myaka ingahe iri buceho tutabonye mikoso tuvuga tuti nezo ko twa icyo gihe twatekerezaga ko ari cyo gisubizo kirambye tubonye icyo ikintu nakubwira ki yamaze wayahaye inzira ari bunyuremo irrigation ubu ntureba ntureba zino nzu ziri etage za skati wati ziri kubakwa hano kuri mpazi yego zuri ya mushinga niba skati niba ari wati bigurutse zigeretse muko batanga ibibanza kagira ntureba karagace zubatse mu sikimisagara
ureba hejuru ya inzu zindi zihari z'abaturage nyinshi hari inzu muri zidafite icyobo cy'amazi hari inzu muri zidafite toilette igihe igihe bira bintu byose bizikusanya bizerekezaho bishaka kwerekeza bizasanga ziriya nzu ntuzi ziriya nzu uzi kujya ngo babone fondation uzi ikintu babanza gucukura bacukura hare hare kuko ni mu mazi nibyo nyine engineer yavuga cyaka kawe amazi atari intore mu mazi tugira intore arimo aho hasi ntago ari intore ikintu iki kimisagara nabo ikintu kigomba gukemurwa n'ikimo n'icyo mu buryo bwo kuramo muhanda gutya sibyo numara gukoramo muhanda ucemo twatuyira twamazi rega inzira z'amazi mu buryo gukuntu babikoze no mu gatari hose inzira z'amazi zanabaye inzira nyabagenzi inzira zisanzwe abantu banyura bazinyura hejuru kandi birakomeye amazi azaba menshi umuziki rero tujya mu bihamazi aba make tujya mu mazi menshi amazi menshi saturuka ika turuka ahantu abantu baba batuye ahubwo badafite bya byobo nkuko tugiye kubyumva Okay. Ako numvuta byumva. Yewe. None se niba nurugero hane voda arabivuze. Iyi mihanda. Hayubaka kabiri gatatu ngo nuko tuba twatanze make ariko urumva ngo umushinwa ngo banze kuyakira ngo bwati nawe urabira ko tutawakira. Ariko se ubone wa muhanda wonyine dufite ko umusenateri ntumwarubanda. Ibitanzemo icyifuzo na Pluto ibigaragajemo nk'ikibazo nawe yabonye. Ibaza indi mihanda ataranyuramo wenda cyangwa nyuramo ntabe yabibonye cyane umuhanda uzamuka ku murindi ujya gazagasogi so ndi nakwereka gase ibintu birimo bihurura n'amamoto amanuka ubwo nawe nahanyura zavuga atari ku navuga guwa kanogo ntaragira iyo ngiyo ati naho n'ikibazo abantu bagira ubundi tugira abantu batwakira ibikorwa remezo bakaprojeta mu buryo burambye cyangwa ni ukuvuga ngo sije mbone iyi proje irangiye icyo ngicyo uvuze nicyo cy'abenshi niko bameze ibaze cyaba ari kibazo uya hari abantu bakora planning bagaplaninga mu myaka 5 kandi twagaplaninze mu myaka 100 avuga ati muhanda uri muyizamurikwa ku itariki enye z'ukwa karindwi ni urugero nyamuneka mugire vuba uyu muhanda urangire ndese nta hantu uzi nyakuba perezida wa republika ajya kujya bakarara batsindagira umuhanda haraho babikoze rero akavura karaza karawutsindagurura mu rutsiro ndahibuka rwose urabyibuka ko nigeze kugivunga ivunga ni hehe vunga mu ishyira hari ibitaro byashyira muri vunga mu majyaruguru ariko muri nyabihu mu burengerazo nagiye ujya wumva kaka twatuntu duca kuri radio Rwanda ngo adutsindagira umuhanda ngo ibiki n'ibiki ngo nkorore ngo baduhaye ibitaro byashyira uwo muhanda nawe unyuzemo badutsindagira umuhanda ariko ubu none haba hatuye baravuga ati wa muhanda mwaduhaye mwarebe cyumwe mwashyiramo uguntuze ugukaburimbo ko nawe gutaka kwashizemo rero kwashizemo baravuze ngo duheruka ikorwa ryawo tugomba kwiyadapta umukuru w'igihugu yasoraga ibitaro byashyira dukuye kwiyadapta abona aho barataka dukuye kwiyadapta rero ku miterere y'igihugu cyacu sibyo tukarwemera nyine oya kwiyadapta nyine nibyo abantu babaye burayi bwa mbere sibyo baragiye baba mu bukonje barapfa bamenye ubwenge abarokotse bati ubukonje bwica buryo bagomba kwifubika no gucana mu nzu ubwo rero twa ntitutiyadapta tuzaguma turi primitive kandi turi mu kinyejana cya 20 ese dukeneye kuzaterwa n'ibiza kugira ngo tugire ubwenge dukanguke si byo bihora biba ukajya gukura abantu mu manegeka ari ukubona hari abapfuye Rubavu katwumve vude senteri ubundi ntabwo bikeneye siyansi nyinshi ngo ubone yuko niba ucukuye icyo rwose bihabaye awareness bihita ku maradiyo ku mateleviziyo abantu bakubwira ngo buri rugo rugomba kugira icyobo gifata amazi ariko nta muntu wigeze atekereza ngo uyu amazi amaze kujya muri icyo cyobo ajya hehe final destination y'ayo mazi wageze mu cyobo naya mu gitondo nurunguruka mu cyobo urayabonamo none si niba urunguruka mu cyobo ugasanga nta yarimo yagiye byanga bikunda amazi arimo kwishakira inzira yagiye kandi y'amazi ashaka inzira iteka nta amazi ashaka inzira azamuka amazi ashaka inzira manuka fata abantu batuye ku irebero fata abantu batuye kuri iyi misozi y'amapante ahantu hose hari za pante hano mu rugando ni ukuba ngo ufashe abantu batuye mu rugando ugahera ku batuye hasi
ukarebaho conventionally no kuvuga ngamazi ugiye kureba umuntu utuye hafi ya conventional amazi yinjira mu kiyobo cye asanga umuntu uri mu gishanga hepfo kandi anyura munsi ya yandi mazu byanga bikunda kuko amazi ari butemba manuka ejo twatanga mu rugero rwo kwirebera uriya mugi ibyo bintu byose nibyo twanavugaga tuti ni muturebere aba engineers nibi byo bintu bidafitanye ikibazo na imidite iri hano muri Kigali dusanga no muri zinyubako nini ugasanga ni nyubako nini uyigiyemo izidukoreramo zose zifite ama imidite no kuvuga ngo munsi yazo no kuvuga ngo harimo amazi kandi ayo mazi afitanye isano na bya byo tuvuga umusozi wa Rebero namaza wubatseho ntabwo yatirimuka kamanuka umunsi umwe tukazayasanga mu gishanga nabahaye urugero rw'umujyi wa Amsterdam mu Buholandi kubashoboye kugerayo no umujyi buriya wubatse mu kabande ariko nta imidi tuzasanga mu mazu ya Amsterdam ngira ngo niyi ndege irandinga yaterisa muri ayirokura ayiroporo ya Schiphol iyo ufunguye amadirishya ukaribona ko ari umujyi uri mu kabande pe ariko nta hamwe uzasanga imidite so nuguvuga ngo aya mazu yo muri Kigali yose usanga yose arimo imidite ariko wagerageza kubaza bakakubwira bati ni kari hari karitsiye zibamo imidite ubone engineer umwe wasamunana utazi nibyo avuga hakaba n'undi ukubwira ngo inzu ntiyakorewe roofing hakaba n'undi ukubwira ngo imidite ngo bakoresheje umucanga mubi ngo tugiye kuzana umucanga wa kayumbu ibintu byose bakubwira bicuramye ushobora bidahuye n'ubumenyi mukuye kuba mufite ku buryo njyewe nshobora guhagarara ku maguru abiri nkakubwira ngo aya mazi ajya muri ibi byobo bacukuye niyasesera munsi y'amazu agatera imidite niba hari n'ikindi kitera icyo ngicyo cyaba one of them muri make icyo twakivuzeho ngengira ngo namwe ubwo mufite ingamba zo kureba uko byagenda kuko ubundi amazi abakanalize bakayayobora akagira ahantu arangirira akazaba recycle bakaya recyclinga akongera akavamo amazi ashobora gukoreshwa kuko biratangaza kubona na ministeri yo yarabivugaga turi igihugu kigira season ebyiri z'imvura ariko ugasanga hari ahantu babuze amazi badafite amazi ukajya mu karere ka Bugesera ahantu hari ibiyaga bingana kuriya ugasanga abantu barakubwira ko badafite amazi nabyo ntushobore kubisobanukirwa so ngengira ngo hari ibintu byinshi ngengira ngo banyakubaho mwaganiriye ariko yari urebye overview nshobora kuba navuze nibyo mwashubije ariko ubwo mwagaragaje ko hari ingamba zo kubikemura nubwo bigoye nge nabonaga uyu mugi rwose ugoye ejo nabwiye abantu ko nigeze kubwira wari minister wa wiki ministeri yanyu yahuze kera yitwa minitrape ngengira ngo murabizi mu mateka yayo uyu mugi nigeze kubabwira ariko uyu mugi wahabyara imana iyo muwihorera mu gahanga wundi kuko uyu mugi wahabyara imana kugira ngo muzawugire umugi uri kuri standard zindi migi bizahenda muzasanga amafaranga expropriation ari menshi kurushayo ayo kubaka do ibyo bintu byose byari ibintu twaganiraga abantu baganira bisanzwe ariko ntekereza yuko mukwiye kugira icyo mukora kuko rwose dero de par umugi wubatswe nabi turimo turafacinga amateka tutagizemo uruhare ariko hari icyo mukwiye gukora nibura mukavuga muti reka noneho dutangire dukosora ibintu kuko ni imigi mishyashya irimo guhangwa iyunganira Kigali irimo irubako nkuko Kigali imeze nizo mpungenge dufite mwese mwanagarutseho ni ikibazo cy'uburyo amazi afatwa amazi aturuka ari ku nyubako ari ku mihanda cyane cyane ku nyubako hatugira ibyobo by'amazi mu byukuri hari igihe twigeze kugira kinini mwanakivuzeho cyo gukangurira abantu gucukura ibyobo bifata amazi mu ngo zabo n'ibindi ariko iki kintu twagiye tukivaho kuko twaje gusanga nibyo koko atari uburyo burambye byo gufata amazi mu ngo zacu kandi koko nk'uko mwize kubivugaho bigenzuwe neza byateza ingaruka zitari nziza gusa ni naho haturuka iyi gahunda leta ifite nziza yo gukora centralized sewage system n'ubushamuyizi twahereye kuri ya Nyarugenge turi kubaka ubu yatangiye muri uyu mwaka iri kubakwa hirya gato ya Nyabugogo ahitwa ku giti cy'inyoni ikaba izafata amazi aturuka mu nzu nyinshi navuga z'ubucuruzi ziri muri Nyarugenge CBD n'inzu z'ubucuruzi nini nk'amahoteli ari hariya hafi muri Nyarugenge ariko gahunda dufite niyo gukomeza kubikorera na buri gace tuzagira eshatu muri mu mujyi wa Kigali nizo duteganya ubu ngubu niya Kicukiro ndetse niya Gasabo kugira ngo amazi aturuka mu misarani amazi mabi yose ajye uburyo ahurizwa hamwe abe treated mwigize no kubivugaho hari naho abayanywa nka Singapore ho
bita new water bamara kuyakora akaba amazi mashya bakayanywa bakanayatekesha akaba bose yakoreshwa icyo navuga nuko kuri twe ntabwo ari icyo twateganyaga ntabwo duteganya kugeza kuri iyo technology kubirahenze mu gutangira murabyumva ko icyambere mu imbogamizi yuko twubaka ubatse already cyangwa twamaze gutura hari ibikorwa binini imihanda n'ibindi bivuze ngo bizaduhenda mu kubyubaka mwitangira ariko kandi na treatment process kugira ngo ugezeho amazi aba new water nkuko twabibonye muri byo bihugu bindi byateye imbere ni ikintu gihenze cyane navuga ko rero tubigendamo step by step icyambere kugira ngo tugeze ayo mazi ku rwego ashobora gusubizwa mu bishanga ntagire ibyahumanya ndetse uko ibihe bitera imbere turebe nkuko mwabivugaga n'ubundi buryo yakoreshwa kurushaho kwa ajoute ti rongeraho iki njye kwisengera ijuma rongeraho iki bagukaraga karawundi si ushyira ubwenge kugiye guhikosora kwa gatano icyo nakubwira cyo nuko ubutungana bwo bubishe gusa ibi binogo dufite hano mu mujyi wa Kigali turunda amazi se twaba tuzirengero ryabyo ari amazi nyine niyo azagaruka nyine nkuko senatera bivuze asagaruka agiyemo henshi noneho akazishakira inzira none ase tubyite ko nyine yeguta kaburayungurura mu mwimerere w'isi niko biteye burayungurura bukajyana ariko se tuyicare twumve ko nta kibazo gihari ashakira hari se tuzabibona nk'ikibazo ari uko bya bitugaragarije ni ikibazo rero nubwo kise ngo tuvuge ko ari ikibazo iyo ibintu bigaragaye ngo tutatujya gukora reaction tugahutarizamo abantu tukagira gutyo ubwo nyine uwo bijyanye bikamujyana tugahita dushaka igisubizo cyihuse cyo kuzi tugahita duharura umucaca kugira ngo abayobozi bagiye kunyuraho batabona ko aho hadaharuye tugakorera ku jisho bamara kugenda umucaca kamera njye ubutumwa bwanjye bwa rugo tureke gukorera ku jisho njyewe dukore tumva twakabaye dukora ibintu duteganya kabo tubisigira ari abadukomokaho niyo mpamvu nuko ari umuhanda ukawukora nabi nawe uzaburi barihima bamujinya umwana wawe ejo bundi mu myaka icumi nahanyura hakamuridukana nukuri ko imana buryo uzaba uzimije ahazaza hawe wowe nyine wahaciye wumva bibi abe biragenda neza ukumva veyuti yawe irahaca asikegariwe wa muhanda wakunze kandi mu hasi harimo urwobo ruragenda rwicukura umwana wazahaca uri kuri moto debu ahazaza hawe harazimye tikera habayeho umuryango runaka wazimiye kuri runaka yigeze kuba kuri uyu muhanda wa puwaruru yawe urawubona wenda kugera ku kinamba hari umuntu yanyuraga akajya yitembera gutya abantu bakagira ngo ni akanyenga ka buri gihe uzareba uyu muhanda waza cumi na kangahe ni akanyenga ka buri gihe ahantu ugera ukamubwira ati subira inyuma ako kantu sinkumvise hanyuma biza uzi ukuntu byaje kugenda se mu gitondo baje basanga haridutse haguyemo hasi ibase Imana irengera abantu kuba byarabaye nijoro kera twigeze kuba turi nko muri za 97 niba atari n'umunani hafi aho nyine ariho nyibitangira urumva twigeze kuba ku kigo cy'ishuri hari ahantu hari ubwiherero rusange nyine bw'abanyeshuri bubatse n'amabeto bukomeye rwose ariko imvura rimwe yaraguye ikiza ni uko iyo mvura yaguye nijoro twaraje uwo munsi twabuze aho tugira twakuye amashyamba hashize iminsi bacukura birukanka kuko twe twarakuye amashyamba twaraje dusanga bwa bwiherero bwose bw'ikigo bwose mu hasi bwose ubwo urumva nyine iyo baza kugira uburyo babikemanga mbere hose imana twanagize ni uko habaye ikizi imvura yaguye nijoro umva ni nka marayika bavuze ati hanyuma ngo umare kurengera abana yitwa nde ni marayika Alphonse wavuze ati aba bana nta kuntu ikigo abana nka 200 cyangwa 100 bahita barigitiramo izo nkuru zaba ari agahombo zagahomomera muntu bikomeye cyane imana iraturinda biba nijoro tubyutse dusanga dibu byose uko yakaba tukwira amashyamba mu minsi nk'ibiri itatu barakwakanya vuba vuba turongera tubonaho twihenze ndabona ikigo cyose cyakwiriye amashyamba iyo utarebye kure naho nyine ushiduka umuryango wawe wawuteze igisasu gutyo ukajya kwaka inguzanyo
ukayirya wishimye ugabura abana bavuga ati papa kakanyama kare karyoshye ariko uwo muri gusangira ndavuga uwo mwashakanye nashobora gutekereza nyine avuga ati ah uyu mugabo wanjye none yashyakanye nagashobora gukoza atashaka inguzanyo dufashe tukirukira mu nyama mbere ya business uwo gacwa ariko kuko kumwumva nyine biryoshye mwese murakomeza urumva mugiye kurimbura hazaza h'abana banyu ejo ni muzasanga icyamunara cyabateye ntago mwashyizemo umuntu washyize muri mind cyamunara kirabatera batangira umwe ace hariya undi ace hariya ndara ababyeyi niho bagowe ajye mu mijishi y'abana umugabo ari kureremba nk'igiti cyumye mu nyanja twari kumwe n'abafatanye ibikorwa batandukanye yego matera nziza ni kirani y'umugore uyu mugeni hano yagera abati ibintu mwashashe ni biki ariko rebe gatoya nibamara kuzana kirani kare kose se bundi hari matora turano yitahiye rwose abivuyemo ageze ku muryango ahura kare kose bavuga ati dore ibinweruga bishabirenge akajya kubitaho gutya kumva nibyo hanyuma mapine meza ni tire zone hari hano mu mujyi wa Kigali mu Giporoso uruhande rwa station ya SP muri yanzu yakoze ya nyubako yahozwe ikoramo yego hanyuma rero muri weekend tugiye kwinjiramo yo ku mugoroba ndagukoza karawundi bitse gatumba nkubwira ikosora tunjana nikosora ikosora kinyobaga cyiza gishyira ubuzima ku murongo nuba wumva ubundi umuntu wanyoye ikosora asa nuvuye mu ijabo buryo yego kabisa nuba ngo uwanyoye ikosora asa nuwara yavuye mu ijabo cyane kukuze uzuri mushya wumva ibintu byose ubuzima mu wasaratimbira neza bihabirakora neza ukumva bisano wose nta bintu byo guturagurika ariko umuntu yabyo kagira ngo ningwe ingwe ngo nigende turagurika bari mu duturagurika niyo njye mwumva hanyuma ku bantu bakunda gutembera mu burengerazuba bw'u Rwanda hoteli nziza urana turi kwa gatanu abantu bagiye kujyayo yes hari abantu rwose bavuga tavuga ati twaje gukora amahugurwa twaje gukora iki ugasanga ufite umusatsi ntabwo umusatsi byashokongoye cyangwa mu mama ntago yabibinditse uko abishaka yanga byerekeza irunaka n'ibyo nabonye ngo bashyireho ngo byitwa niba ari baby hair hano urabizi ahose barabigukorera muri beauty saloon hanyuma ugahita umanuka munsi yawo gatoya ugahita uyimera agakawa ugahita ujya kwiryamira muri planet hotel hanyuma uraye ku mugabane hejuru warahe kuko ikivugi ufite gutya n'umujyi ufite gutya uvuga uti ndabakontrola hano ndabafite umuntu akubeshya ndi kuri inzu ko kanaka harahiye hashyira iki ko ndi kuhareba hanyuma muri weekend ni weekend tangiye weekend yangitangira nimugoroba nka saa 10 yego ubwo ngubwo ku bantu bifite zanje kwange singafata aka cocktail njya abantu kakanyobwa kagira nge singafata ariko ndakagura da ubwo ngubwo abantu zuza kuba turi kumwe ku mugoroba urako kubita ingo gin ndabakubita ingo gin the patron drink ushaka United ndayimukubita yes America America ndayimukubita zigiryoshye cyane ku isoko ngo barayimaranira barayimaranira shira vuba NBG NBG niyongere eh ayo ngo arindi yaje bita ari indi yaje atuzavuga kwa mbere twayisogongiye kwa mbere tuyibona ariko ndashaka kuzagukorera surprise nkwihorere uzaje kuba mirite prize mirite prize kabisa Yego ikigano cyacu cyane twibature kiva kwa mbere kugeza kwa gatanu kuva ku isaha saa 1 kugeza ku saa 3 zo mu gitondo gena ari Samuel Mutungire he Dushimire Escovia twabanye kuri telefone ku ngingo zitandukanye na Theo kubanga bw'ibyuma dufashe kugira amajwi ashobora kugereho umunsi mwiza